Menya News TV. Pacifique umeze ute? Meze neza cyane. Ndi kubona uri n'agakaye nubwo katagaragara, izere yuko kariho amakuru uzanye. Ewana amakuru menshi cyane. Ariko kandi reka tunifuriza abantu bacu kumererwa neza cyane. Yego. Pacifique ro tudatinze muri Uganda bahuye n'ibibazo. Muri Uganda bahuye n'ibibazo. Ariko nubwo bahuye nabyo bavuze uburyo bagomba kubikemura. Ibi bibazo rero hari ibinyagwa biba hariya hirya muri Kongo bikunda kwinjira byo ni ibyihebe ubundi bimeze nk'ibiteroriste n'ubundi nibyo bora namarwanyi bagendera ku mahame ya Kisilamu. Ibi rero bimaze iminsi subwa mbere subwa kabiri byinjira muri Uganda bikajya gukora ya mabi cyane bakagenda kuri no ncuro nanone byongeye kwinjira bijyayo byicaye abaturage bane byagiyeyo byica abaturage bane. Ibi ngibi byanababaje cyane abanya-Uganda cyane cyane abantu baherereye mu bice byegeranye za Ituri aho bino bikorwa byabereye, dore ko bivugwa yuko binjiriye ahantu habiri bagiye bica abantu bane. Ariko hari amakuru akiri kuvuga ko hashobora kuba hari n'abandi byagiye byica mu nzira batari bakamenyekana kuko abo nabatangajwe na Uganda, ariko buri abaturage nabo bafite amakuru yandi ukwabo y'ibyabaye. Hanyuma rero ugiye kutubwira uburyo ki byagenze, uburyo binjiye ngo uburyo babikoze n'uburyo banasubiyeyo batanafashwe byose. Hanyuma hari umugabo utajya uripfana nawe urantajya ry'indimi uriya narumiwe kareka uraza kutubwira n'ibye nuko yabivuzeho nta wundi ni Muhozi n'uburyo azihorera kabisa. Uyu Muhozi rero uzwiho kutajya pfana ijambo cyangwa se kunigana ijambo, aho kugira ngo anigwa n'ijambo anigwa n'uwaribwiye. Bimeze bite rero? Dore ukuntu byagenze bwana Fisi. Amakuru yazindutse angeraho muri iki gitondo ko mu gitondo cyo ku itariki ya 12 Gashyantare 2026 ingabo za Uganda cyangwa se igihugu cya Uganda cyatangaje ko hari abarwanyi bo mu mutwe wa ADF NALU usanzwe n'ubundi wica abantu udafite icyo ushingiye n'umutwe urwana ariko udafite icyo usaba. Ntacyo usaba ubutegetsi bwa Uganda, ntacyo usaba ubutegetsi bwa Kongo kuko uba muri Uganda ukaba no muri Kongo. Ujya muri Uganda ugakorera ibikorwa by'ubwicanyi nk'ibyo ukagaruka ukajya no muri Kongo ukabikora, mbese ntiwamenya ngo urabarizwa hehe kugeza n'ubu. Ariko ubundi uriya mutwe ni abakongomani ni abanye-Uganda baba muri Kongo cyangwa ni abakongomani ubwabo? Ubundi uriya mutwe ni umutwe ugendera ku mahame ya Kisilamu. Urebye wagererana za Al-Qaeda, za Al-Shabaab, uriya mitwe nyine y'iterabwoba yose uzi nawo ni kumeze. Ni umutwe ukunda kwica abakongomani ukanica abanya-Uganda. Rero uravangavanze, ariko umuyobozi wabo mukuru avuka muri Uganda ndetse na benshi muri bo ni nk'abanya-Uganda, ariko hakabamo n'abakongomani benshi. Nose ko wavuga yuko n'ubundi buriya ni nk'abantu batumva ubutegetsi bwa Uganda, ariko kandi barwana ntacyo bashingiye ngo basabe. Noneho bakaba baragiye kwihisha muri Kongo bakarokirita y'abasirikari, ariko abasirikari cyangwa abarwanyi bazajya babafasha mu ibyo bikorwa. Ariko ugendeye ku mahame yabo n'uburyo bumvamo ibintu usanga ntacyo bashingiye. Ntibanenga ubutegetsi, icyo ni icyambere. Urumva ntibica umuntu ngo bamujije iki, bo amahoro yabo nukumva ko bamenya amaraso gusa. Ntibica umuntu ngo bamwambure kuko arabo bica, ukasanga amatelefone yabo baracyayafite, ugasanga ibyo bahashye biracyahari. Mbese ibyabo ni ukwica gusa ngo barangiza bagashima ngo ala. Narabwe abisilamu rero sinzi abisilamu yego harimo abeza ariko kandi akabamo n'ababibeje kuko imitwe mibi yose mibi yica abantu usanga igendera ku mahame ya Kisilamu. Ndetse n'uyu nguyu wa ADF NALU nawo nukumeze. Reba nk'ubu ngubu uherutse kwica abantu basanga hafi 240 hano muri Kongo mu misi ishijeho bitaza Beni. None ubu tuvugana winjiye no muri Uganda, wibuke ko abasirikare ba UPDF n'ubundi bari Kongo bari kurwanya uno mutwe, ariko noneho warenze kuri ibyo bintu uragenda winjirira muri Ituri, uragenda ujya muri Uganda. Anako Ituri yegeranye na Uganda barangije baragenda bica abantu bane. Muhozi rero atmaze gutangaza iki? Muhozi nk'umugabo utajya uripfana na rimwe yari yaravuze yuko azanajya gufatira ntara y'Ituri kugira ngo abashe kukotorora mutwe wa ADF NALU abashe kwica n'abayobozi bawo. Nyuma yuko noneho umaze kwinjira muri Uganda kugira ngo umwereke ko ibintu yavuze bidafite aho bihure n'ukuri ndetse no kurwanya katazabishobora atazabigeraho, hinjiye abasirikare ba ADF NALU baragenda bakora amabara ngo bica abaturage batari munsi ya 4.
kandi abaturage bane ni benshi buriya noneho igisirikare cya UPDF bivuga ko kinakomeye cyane no hano ku mugabane wa Afurika kirazwi. Rero Muhoozi Innocent Kainerugaba yatangaje nyuma y'igitero cyabayeho ku mugoroba w'ejo mu gitondo gishyira ni mu gitondo cy'uyu munsi tariki 11 zishyira tariki 12 urumva byabaye no munsi mu ijoro sibyo hicwa abaturage bageze muri bane hano muri Uganda. Muhoozi rero yatangaje ko igiciro byose birasaba ndetse n'ibitambo byasaba kugira ngo ahorere bano baturage ngo kandi ashake buryo ki arakoresha buryo ki ari bufate umuyobozi wabo. Uyu musirikare rero Muhoozi aja yumva ko sinzi impamvu yiyumvamo ibintu by'imbaraga cyane avuga ati no gufata abasirikare ba defu babiri basi byabananiye sibyo ntibabashije kubigeraho none maratangaza ko ari bufata umuyobozi wa ADF kandi umuyobozi wa ADF ibaze ko ari no muri Kongo ariko uwo muyobozi bataramubona. ni umutwe umeze ukuntu usa n'uwikoresha batahawe n'itegeko ngo mujye kwicaba bo nyine bapfa kuba bitwa ngo ni ADF naro icyo bashinzwe no gukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi gusa. Ngayo nguko rero bamaze rero kwica abo bantu barangije barongera barahunga bigarukira iwabo muri Kongo aho basanzwe bacumbitse. Ibi rero bikaba byateje urujijo ndetse n'icyo bakishara muri Kongo cyane cyane mu bice bihanye imbibi na Kongo bavuga ko ADF nari zabamara. Gusa Muhoozi mu rwego rwo kugira ngo ahumurize abaturage yabavuze ko bagiye gukurikirana kino kibazo kandi ko bagomba gushyira uburinzi ku mipaka n'ubundi uhuza iki gihugu na Kongo kugira ngo hirindwe ibitero nk'ibyo ngibyo by'ubwicanyi bikorwa n'imitwe nka ADF n'indi mitwe igitandukanye itavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda. Nuko byagenze reka turebe tuze kureba koko uyu Muhoozi arabigeraho dore ko n'undi bari baragiyeho bwa mbere bakajya bakora ibintu ukabona biri sawa cyane. Reka turena n'ubu ngubu ko ari buze kugira icyo akora tukiraho ngaho n'ubundi muri Uganda. Hari inkuru iherutse yavuzwe ku munsi w'ejo ko hari umujenerali wapfuye agiye gutabara mugenzi we nawe bikarangira ahise amukurikira. Hanyuma uyu akaba yitwa Major General Deo Sande. Uyu mugabo yaragiye gushyingura mugenzi we witwa Francis Takirwa. Uyu nguyu wari wapfiriye i Kinshasa nawe n'umumeja General n'umugaba mukuru ngo Kinshasa nanjye yari yapfiriye muri Uganda i Kampala kwera kuvuga ibintu byo muri Kongo cyane nivugiye Kinshasa so ariko nabyo nta kibazo no kwibeshya mutubabarire. Hagati aho rero uyu yari yapfiriye hano muri Kampala muri Uganda. Uyu mugenzi we rero agiye kumushyingura. Uyu nguyu rero nawe akaba uyu Francis Takirwa akaba yari umugaba mukuru w'igisirikare cy'ingabo nyine w'ingabo zirwanira ku butaka wari witabye Imana. Nyuma mugenzi we nawe ushinzwe division n'ubundi irwanisha imodoka hano muri Uganda. Urumva nawe yarakomeye nabo bose barabisirikare bakomeye cyane kurumva ni Major General ndetse akaba n'uyu nguyu Francis nawe akaba umugaba mukuru w'igisirikare. Ndumva aya makuru twaravuzeho ubu none ni iki kiri kuvugwaho ni update rero kutugeraho icyatumye uyu mugabo yitaba Imana. Rero nibyo bisubizo bisohotse nyuma yuko Uganda yari yatangaje ko igiye kwiga ku iki kibazo cy'uyu mugabo barebera hamwe ese yaba yishwe n'iki yaba yarashwe cyangwa ari ibindi bibazo yagiriye mu nzira by'uburwayi ariko basanze burya atari uburwayi ahubwo n'umugabo yari yavuye mu rugo iwiwe yamaze gutamira ku kirozi cya danje. Ese ni bande bamuroze ubundi wa mugabo we rero umuntu agira abanzi benshi sibyo ntago haramenyekana bamuroze kugeza ubu ntiharamenyekana bamuroze ariko amakuru atugeraho n'ubundi none se ngiye kuvuga ngo ntabwo hatangajwe abamuroze gusa bavuze ko yahohotewe nyine agahabwa amarozi mu cyo kunywa yari yavuye mu rugo iwe anyweye arangije ageze mu nzira afatwa n'indwara kuko urumva umuntu yagurutse ari muzima wanamungani nta ndwara niyo waba umutima ntiwagufata ku kamwanya ngo uhite upfa ku buryo kibabura no kugubutabazi bw'ibanze ngo ube wazanzamuka sibyo. Ariko we yarageze mu nzira bageze aho bita Masaka arangije yumva ari guherwa umwuka biba ngombwa ko bamujyana ku bitaro byaho hafi. Uzi ko batamugejejeyo mbega amarozi wagira ngo ni yandi neza Putin akoresha mu kwica abatasi cyane rwose. Uyu mugabo rero wapfuye mu buryo butunguranye bakavuga ko yabafashwe n'indwara y'umutima cyangwa ari ibindi bibazo by'ubusaza kuko yari anakuze buriya ntago yari mutoya wenda ngo tuvuge ngo arakindutse oya yarakuze ari umugabo w'igikwerere kabisa mukuru cyane. Ariko rero akaba n'ubundi uri bupfe n'ubundi ntibimubuza gupfa akaba arapfuye rero ari mu bikorwa byo kujya gutabara mugenzi we wari witabye Imana avuga ati rwose ngende ndenza hagataka ejo bazabona ijuru
uzi kujya gupfa ariko umuntu upfa ari gukora ibikorwa by'ubugiraneza ajya gutabara mugenzi we sha birangize nyine akahita apfira aho ngaho. Gusa abantu bose bari kumwe nabo uzi ko nta n'umwe wagiriye impuhwe basi ngo bahakurikiranwe ikibazo bari hanze. uri umuntu arakomeye. Bose bari bafunze bose gute abo bantu bari kumwe nawe kubera ko umuntu apfuye bitunguranye kandi muri kumwe. Wazuze ngo nk'ubu ngubu ndamutse mpfuye turi kumwe kuri kamera bagusiga barakujyana hagakorwa iperereza ariko yirimo gereza. Nta gereza bapfa kunshyiramo bagushyiramo niwe babwirwa n'iki cyanyishe nyine mu gihe atarasohoka ibisubizo ngo bigaragare kurengana urumva by'icyaba cyanyishe ugomba kuba nyine uri ahantu ubitse kugira ngo udacika. Wenda hari igihe ushobora kuba wabikora mu ibanga rikomeye ukaba wanyica none si byica umuntu rero iyo bigeze muri leta ntago umuntu iteka iyo yapfuye muburana n'umurambo n'ubundi no hahandi uburana nawe urategereza ibisubizo bivuye aho basuzumira nyine abantu n'ibyabishe byasohoka ukabona nyine kurenganurwa hanyuma bakakurekura ugataha. N'aba rero niko byagenze cyabikoze barekuwe abari kumwe nabo bamucunze bajyanye. Rero kuva yarapfuye igitaraganya ntibari bubure kubashyira mu modoka cyane ko yahagurutse wari muzima. Bageze mu nzira yitaba Imana urumva ko bagombaga gutekereza ko abo bari kumwe aribo bamugiriye nabi akaba yakicwa. Pacifique rero ikintu bita ikimogi kizarekora. Ikimogi ntacyo uracyanyumije Imana yaradufashije cyabikoze abanyafurika. Imana yaradufashije hano mu Rwanda ibintu by'itabi mu Rwanda tubigendera kure rwose nyine nubwo wenda kihaba ariko si cyane nk'ibyo mba ndi kugenda. Ariko rero n'ubu twanakuze batubwira ko inzoga n'itabi ari bibi. Uriya kubona umwana w'umunyarwanda upfa kujya mu ibyo bintu by'ibiyobyabwenge biragoye. Wenda itabi tuvuga rino wenda n'u Rwanda mu Rwanda bararicuruza abasaza bamwe ibikamba bararicuruza aya matabi ng'intore ng'ibiki rira ntari biriremewe no mu mabotike iracuruzwa. Rero twe tuvuga ni ikimogi mwana kino cyo ku rundi rwego noneho n'amakokayine hanyuma rero amakuru ashyushye bwana rero kugeza ubwo noneho abantu bavuga bati aho kugira ngo itabi turibure wowe turakwivugana wowe perezida w'igihugu cyacu turakwivugana perezida twerekeze muri Colombia nkoka byara mwasha. Nyamara abazungu nubwo bibwira ko baturushije ubwenge ariko nabo bazajya bapfa vuba pe. Biragoye kuyobora igihugu nka Colombia aho abajama bazinduka mu gitondo bakavuga ati perezida aracaye bakavumbura inzira yari buce ati si utubuza kwicururiza urumogi ku mahoro ati reka tukwereke ibyo tumukorera. Bategura rwose gahunda yo kuza kurasa perezida ariko buriya umuperezida barinzwe uzi ko ubutasi bwamugereyeho ku gihe yahagurutse yagiye indege iri mu kirere bakamuha amakuru bamubwira ati katisha indege uhindura ikibuga wari bugweho kuko uraza kwicwa ni wahandi. Ati nuramuka uciye muri iki kirere wana abana bakuregeye bamaze gutereka igikopora kiri buguhanure uraza gupfa n'umurambo wawe nturi buboneke. Uyu muperezida rero yitwa Gustave Petro urumva yatangaje ko ntago bavuga Gustave hari bavuga Gustavo yego yitwa Gustavo Peter cyangwa se Petro ushobora nyine byose ushobora kubivuga nyine uko mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Uyu mugabo rero yaragiye kwicwa mu ijoro ryo ku itariki ya 10 ndetse n'itariki ya 9. Uyu mugabo kugeza ubu ngubu twatwirirwa tuvuga iby'urupfu rwiwe ariko kubw'Imana ndetse n'ubutasi bwiwe bw'ibanga aba yarashyizeho abwirwa ko agiye kwicwa. Ibi bikorwa rero byabaye kuri iyo tariki nyine hagati itariki ya 10 ndetse na tariki ya 9 Gashyantare 2026 mu rukerera ubwo yaragiye n'ubundi gusura abaturage b'abantu bari bagize ikiza hafi n'inyanja ya Karayibe. Aho rero yaragiye kujya birangira indege yihinduye icyerekezo ijya kugwa ahandi hantu birangira cyererewe inama ya minisitiri yari yabaye kugira ngo bige ku bikorwa nyine by'ubutabazi bigomba guhabwa abo baturage kugira ngo bitabweho bitewe n'icyo kiza bari bahuye nacyo. Uyu mugabo rero ahageze yarababwiye ati mwoka byaramwe ati munyihanganire kubwo gukererwa urumva n'umukuru w'igihugu mbese nta n'uwari kumuhana ahubwo hibajijwe impamvu yakererewe urumva umutekano w'umukuru w'igihugu ugomba kurindwa bamutegereje bamubuze bagira ikibazo. Arangije ababwira yuko yamenya amakuru ubwo yahagurukaga avuye iwe n'indege y'akajugujugu yari mutwaye n'umupilote we n'abarinzi be bageze kuri 3 bari kumwe yizeye bahabwa amakuru yuko rero aho bagiye guca batezwe
ambushi y'ahantu bari aho hantu bagomba kuharasirwa, arangije ahindura icyerekezo cyaho yarari gute, yarari kwerekeza indege ye yari bugwe, arangije ajya kugwa ahantu kure, biba ngombwa ko agenda nyine agera aho hantu. Noneho ahageze ababwira yuko yagize ikibazo, yaragiye kugwa muri ambushi y'abanzi. Bagize gute? Noneho basobanuye bavuga ngo ni abantu bagize ikipe ry'abanywa rumogi cyangwa se ry'abantu bacuruza ibiyobyabwenge muri iki gihugu cya Colombia, bari bagiye kumwivugana, ariko nawe yafashe ingamba. Buriya reka nkubwire fi, abaperezida ibintu bakora ngiye rimwe na rimwe njya nemeranya nabo. Yavuze yuko nyine bamufashe nk'ubu agomba kwita apfa delegite, nta nibyo kuvuga ngo baranegosiyango cyangwa baraganira, oya ni ukwitaraswa kuko n'umwanzi w'igihugu aduyi mubi cyane. Siriko gutekereza ukitekereza kwica perezida ngo kubera ko ngo arwanya ngo icuruzwa ry'ibiyobyabwenge. Hari ibyihebe gukatira urwo gupfa, si urwo gupfa ahubwo bahari abahita banakurasa. Buriya bamufashe bahita bamurasa anderegite, nta nibyo bamumenye. Gusa ikigoranye bamufashe bamujyana mu mategeko, ariko bamufatanya intwaro bahita bamurasa. Hezo uratekereza ikebe nk'icyo kijya gukora ibikorwa nk'ibyo kitaba ibaze kugera ku rwego rwo kurwanya perezida, bivuze ngo abato aba yarabazengereje abapolisi, abasirikare n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. So reka rero dusoza amakuru yacu, enda turaza kugaruka mu yandi makuru. Muze kuba hafi mu kiganiro kiri buze gukurikira, turaza kubabwira ibyabereye hirya no hino ku isi hose, cyane cyane noneho turagaruka ku makuru ari kuvugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Kambashimire rero bwana Fils, barakoze cyane, Imana ibarinde, bye bye.